Uwitwa DJ Brian ngo niwe ukomeje gusenya ingo z'i Kigali azimara, ngo kubera ko asigaye ajya kwirigatira mu kimara amafaranga cy'abagore b'i Kigali, ubundi abagore b'i Kigali bakumva ko nta kindi kintu gishobora kubarutira ururimi rwa DJ Brian, dore ko ngo rusigaye rubakorera imibonano mpuzabitsina original kuruta uko iyi nkoresho z'abagabo babo zibikora. Twongeye kuguha ikaze kuri wahisemo gukora subscribe kuri Yacu TV Show, ukajya uhitamo kujya ubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi ndetse n'amakuru yacu a buri munsi atandukanye. Munyemerere uyu munsi noneho twerekeze mu rugo rwa Kimenyi Yves ndetse na Muyango, tugira tuti: ese uru rugo byamaze kugenda bite? Uru rugo icyateye divorce yabo kimaze kujya ahagaragara, ngo uwitwa DJ Brian, ayo ni amakuru amaze gushyirwa hanze n'uwo bita Kimenyi Yves. Uwitwa DJ Brian ngo niwe ukomeje gusenya ingo z'i Kigali azimara, ngo kubera ko asigaye ajya kwirigatira mu kimara amafaranga cy'abagore b'i Kigali, ubundi abagore b'i Kigali bakumva ko nta kindi kintu gishobora kubarutira ururimi rwa DJ Brian, dore ko ngo rusigaye rubakorera imibonano mpuzabitsina original kuruta uko iyi nkoresho z'abagabo babo zibikora. Uyu nguyu bamwita Kimenyi Yves, aragira ati: rero uyu mugore yari asanzwe anca inyuma, ancana inyuma n'umutinganyi hano wabiciye bigacika bita DJ Brian, ngo niwe usigaye ubimukorera ngo bikaryoha kuruta uko ngiye mbimukorera. Ati: rero niyo mpamvu ngewe nka Kimenyi Yves nahisemo kugira ngo uyu mugore dutandukane, kuko namaze kubona ko uyu mugore nta cyiza anyifuzaho, nyuma yaho asigaye azana DJ Brian hano muri ino nzu, ubundi agasigara amukorera imibonano mpuzamunwa, niko twabyita, sinzi ukuntu twabyita, ariko ibyo ari byo byose ngo DJ Brian niwe usigaye ari umugabo wa Muyango. Ni amakuru yashyizwe hanze na Kimenyi Yves, umugabo mwenyewe wa Muyango, wa Miss Muyango. Ni nyuma y'aho agize ati: DJ Brian niwe usigaye anyinjirira mu rugo akajya gukorerayo ibidakorwa, akajya kurigata mu kimara amafaranga cy'umugore wanjye Muyango. Umusogege wa Muyango umaze kumenyera ururimi rwa DJ Brian. DJ Brian tumubaze tuti: ese DJ Brian, bite byawe? Urashaka iki DJ Brian koko? Watuje abantu bakubaka ingo zabo, watuje koko, ko Imana yaremye inkoresho zabo ngo bajye bazikoresha bikorera imibonano mpuzabitsina, none wowe uri kuzana umunwa mu bitsina by'abandi, bite byawe rwose? DJ Brian, watanze amahoro mu ngo z'i Kigali? Reka imiswagege y'i Kigali yongere igubwe neza rwose. DJ Brian, tubabarire rwose, tubabarire. Ibyo bintu ni iby'i Burayi, ni ibyo muri za Amerika, ni ibyo no muri za Burundi yo hirya, ariko rwose dufashe, i Kigali ntabwo dukeneye ibyo bintu rwose. Byibura basi nujya ubikora, ujye ubikorana n'abakobwa bataramenya abagabo, ariko mwokabyara mwe, DJ Brian, tanga amahoro, tanga amahoro rwose. Ibyo bintu byo kujya wigira ngo urigata imiswagege y'abagore b'i Kigali ngo bikarangira ubatsindiye, oya rwose, dufashe.